Nikaze cyane mu kigano cy'umunsi, nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza cyane. Mbashimira cyane abafata umwanya wabo bakanyandikira amabaruwa. Uyu munsi mfite amabaruwa nshaka kugira ngo mbasomere, so sindasoma byinshi ariko kuko mba nabisomye amabaruwa menshi mba nayacishijemo amaso. Murabizi ko kominote yacu ahangaha mu by'ukuri si njyewe njyenyine natanga inama, kuko izanyu mutanga buri munsi aho hasi muri comment abantu benshi zirabafasha cyane. Niyo mpamvu mbese tuza hamwe tugakorera hamwe kugira ngo twubake kominote. So ibitekerezo byanyu rero mba mbikeneye cyane aho hasi muri comment, iyo muri gusubiza cyangwa se mutanga inama zitandukanye. Ni ibintu bifasha abantu benshi ndetse nanjye ubwanjye bikamfasha. Nabatindiye rero, reka mbasomere cyangwa se mbabwire inkuru y'uyu munsi ku muntu wanyandikiye. Umusore rero yaranyandikiye arambwira ati: Natasha, nari umwarimu nigisha ku kigo kimwe cya secondaire. Mu by'ukuri mu bana nigishaga barengaga 500, so bari benshi cyane, ariko ntago nari nzi yuko nshobora kuba buri mwana ashobora kuba yanyibuka kuko imyaka yaribaye myinshi cyane. Ubwo naje kwicara nza kureba kuri Facebook, umuntu aranyandikiye arambwira ati: wiriweho prof, birankanga cyane, ndibaza nti ese uyu muntu ninde uri kunsuhuza ko ntamuzi, n'iri zina ko mbona ritari kuza neza mu mutwe wanjye. So akomeza ambwira ati: rero byageze aho ngaho akagumya anyibutsa ati: waranyigishije, nari umunyeshuri wawe ariko ntago warunzi. Noneho ndamubwira nti: nyoherereza ifoto. Arayinyoherereza, amwereka ati: ariko ndabona ishusho nsa nkaho nyibuka ariko si cyane. So ibiganiro biragumya bibaho ngaho hagati yabo bombi. Noneho biza kugera aho ngaho umukobwa aramubwira ati: mu by'ukuri nubwo wanyigishaga narakwishimiraga cyane, naragukundaga, none ndifuza yuko twaba inshuti cyangwa se tugakundana, ariko hari ikintu nshaka kugira ngo nkubyire kano kanya. Kano kanya narabyaye, mfite umwana ufite imyaka irenga 8, so ndifuza muri makeya yuko twakundana nubwo mfite umwana, ariko ntago turi kumwe kuko namusigiye mama, kandi nanjye nkaba ndi mu mahanga, nkaba ndimo ndashakisha ubuzima kugira ngo ntegure ndetse n'uwo tuzabana tuzagire urugo rwiza, ndimo ndashakisha imibereho. Professeur rero amutega ugutwi aramubwira ati: ibi bintu urabimpropoje birantunguye, ntago nari nzi yuko mu by'ukuri ukinyibuka cyangwa se wibuka yuko nanakwigishije. So ariko ni byiza ko tumenyanye, reka tugumye tuganire. Umukobwa rero aragumya arayinsista cyane kuko umwarimu nk'uko yabivuze yari umusore mwiza cyane akibigisha, yarahagaze neza. So umukobwa rero aracyafite ubanza iyo image y'uwo mwarimu we ngo yarahagaze neza, abakobwa baramukundaga cyane kuri icyo kigo. So kuri ubu ngubu rero mwarimu afite ikibazo gikomeye cyane, umukobwa arashaka kugira ngo bakore ubukwe. Ubu bukwe rero ngo bugomba kubaho vuba cyane kuko umukobwa ari kubwihutisha cyane. Umwarimu rero nawe bisa nkaho biri kumutungura cyane kuko arabona yuko ibintu bisa nkaho bitari gufata umwanya wabyo, akibaza ati: niki nshobora gukora? Nayo mpamvu yanditse ari kumbwira ati: umbarize ndetse bangire inama nkora iki. So tusubiye inyuma gatoya rero, umukobwa arimo arakoresha technique yuko yaha kuko muri iyi minsi murabona ko turi mu bintu byo kwicara mu rugo nta muntu uri gukora. So umwarimu asa nkaho ari muri shomaje nta kazi afite. So umukobwa rero icyo yakoze ni iki, yamubwiye ati: njyewe ndaguha buri kintu cyose, ndakwishyurira rent, ndagukorera ndakukorera stokaje y'ibiryo, buri kintu cyose, ariko unyemerere umpe urukundo. Ariko umwarimu ntago byari byamuzamo neza mu by'ukuri urebye, kuko aracyashidikanya no mu baruwa yanyandikiye yarabimbwiraga ati: birimo biratungura, ati icyantunguye kurusha ibindi byose ni uburyo nagiye kubona nkabona umukobwa antumyeho mwene wabo anzaniye telefone yakatabaho, kubera yuko telefone nari mfite muri make ntago yari ifite
kalite nziza ku buryo twaganiraho cyangwa se ku buryo twakwisanzuranyaho nk'uko abyifuza, anyohereza telefone y'akataboneka, ariko kuri ubu ngubu akaba ayifite, akaba arimo aranayikoresha. Ariko umukobwa akaba amushyiraho pressure nyinshi cyane, amubwira ati ndashaka kugira ngo dukundane, ndashaka kugira ngo tubane. Umusore rero byamucanze, kuko na n'ubu ntiyari yashaka, aracyari mu rugo nubwo umukobwa we yabyaye. So ikibazo cye kikaba gihagaze gutya: ese koko nubwo atibuka uyu mukobwa, umukobwa we akaba amwibuka, ese yakwemera bagakundana nubwo yamubonye kuri social media? Ese murabona yuko mu by'ukuri bahura bagahuza nubwo batari baziranye bihagije? So ikibazo rero nyamukuru kiriho nibyo bintu umukobwa ngo arimo arakoresha, bisa nkaho namuha amafaranga, namuha telefone, namugurira ibiryo, umuhungu aranyurwa. Ariko umuhungu yarangije kumwerurira ngo amubwira yuko yumva bitari byazamo, ariko umukobwa akaba bishyiramo imbaraga nyinshi cyane. Ese mwebwe murabibona gute uyu mukobwa? Muramubona gute? Ni icyo ashaka? Yaba afite urukundo cyangwa se yaba ashaka kugira ngo ashukishe umusore ibyo afite kano kanya kugira ngo amukunde? Ibyo bitekerezo byanyu nibyo nshaka ko munganiriza aho hasi muri comment, mumbwire uko mubyumva. Uyu musore wasabye inama ndetse nawe yumve ibitekerezo byanyu, yumve uburyo mwamugira inama nk'abavandimwe namwe. Murabibona gute rero? Nicyo kibazo yari afite, akaba ashaka kugira ngo muse nk'aho mwamugira inama, yumve niba yakomezanya nawe cyangwa se yamureka agatuza. Ese ngo yamusubiza telefone ye, yamusubiza amafaranga yamwohereza, bigende gute? So muramukoze cyane kuba mwamusubiza, kuko ni ibintu yansabye cyane yuko twamugira inama. Niyo baruwa y'uyu munsi rero narimba fitiye. Nawe niba ufite ibaruwa aho hasi muri comment umbyire, cyangwa se umbyire nkuhe contact zanjye. Wanyandikiye uti ujye kuri Instagram, niho mboneka cyane. Iyo nyandikiye kuri Instagram mpita nkusubiza ako kanya, ndaza kuyisiga aho ngaho mwirebe, mujye munyandikira mumbwire ibyo mwifuza. Hari email yange iri aho ngaho, munyandikire namwe mumbwire icyo mwifuza, niki mushaka ko nganiraho, niki mwifuza yuko mbabwira muri make, kugira ngo tube hamwe gatanu kuri gatanu. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, ciao, bye bye. Yindi baruwa nshaka kugira ngo mbasomere, nawe niba ufite ibintu ushaka kugira ngo ubaze community yacu igusubize, nahangaha watsiga igitekerezo cyawe, cyangwa se ukanyandikira kuri email, cyangwa se ukanyandikira kuri Instagram, kugira ngo abantu baguhe ibitekerezo bitandukanye, wumve ikibazo cyawe yuko koko kibonewe igisubizo. Dore ikintu rero umwe mu bantu batwandikiye ambwira ati arashaka ko tumugira inama. Uyu muntu rero akaba yitwa Jonas. Wakoze cyane Jonas kuba wanyandikiye. Yagize ati: Natasha, mfite umukobwa dukundana, tumaranye imyaka 8. Kibazo afite rero giteye agahinda, giteye gitya: akundana n'umukobwa imyaka 8, uyu musore rero baravugana, ariko akenshi umusore niyo uhamagara muri iyo minsi cyangwa muri iyo myaka yose bamaranye. Usanga umusore ariwe uhamagara, ariko umukobwa akamubwira ko ari busy cyangwa se ananiwe, mu gihe ariwe uhamagaye ashaka kugira ngo baganire. Ndananiwe cyangwa se ndi busy, so umusore agakupa kuko ashaka kugira ngo yubahirize icyo umukobwa we amubwiye. So muri ibi bihe byose rero umusore akaba arimo aribaza ati: ese uyu mukobwa arankunda cyangwa se arimo arandyarya? Akeneye ibisobanuro cyangwa se akeneye inama dushobora kumugira, kugira ngo abashe kumenya ingamba ki ashobora gufata muri iyi myaka 8 yose amaranye n'uyu mukobwa. Ikindi kintu yavuze ahangaha, yagize ati: iyo mubajije ese ukunda iki cyangwa se wangi iki, uyu mukobwa buri gihe aramubwira ati iki si cyo gihe cyo kumbaza ibi ngibi, ba urindiriye kugira ngo igihe nyakuri nikigera uzambaze icyo kintu kandi nzakigusubiza. So iki rero ni ikintu nacyo ubona yuko kimubangamiye, ati ese Natasha, ko watubwira ibi ngibi, yuko iyo umuntu
mukundana ukamubaza ikibazo nk'icyo ngicyo mu byukuri ahita kikubwira iyo yumva yuko bimurimo. So uyu rero amaze imyaka 8 atariko uyu mukobwa nta kina nsaba nta mafaranga nsaba nta bintu byinshi icyo gusa anyima n'umwanya we ndetse no kuba namenya ubuzima bwe bwite. Akaba yibaza ati ese koko uyu mukobwa arankunda cyangwa se arandyarya? Please ni munsubize. Mumugira inama ni kintu ashobora kuba yakora. Murakoze cyane rero nawe niba hari ibindi bitekerezo cyangwa se ikibazo ufite wadusigiraho ngaho muri comment kugira ngo tubashe kugusubiza. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.